Muri arkidiosezi ya Kigali kuri wa mbere tariki 26 Nzeri mu 2022 muri Centre Saint Paul hateraniye inama y'abapadiri ba arkidiosezi ya Kigali igamije kurebera hamwe igenamigambi yogeza butumwa rizagenderaho mu gihe cy'imyaka 5 2022 2027. Iyi nama yafunguwe ku mugaragaro na nyicyubahiro Antoine Cardinal Kambanda arkipiskopi wa Kigali. Nyuma y'iyi nama twamwegereye atubwira ibyo iyi nama yari yateganyirijwe ndetse nibyo yibanzeho. Ni nama maze iminsi itatu kuva ku wa mbere. Buri mwaka tugira inama nk'ingi ihuza abapadiri kugira ngo barebe kwiyegeza butumwa rihagaze mu kudusangiza raporo y'ibikorwa byakozwe, kurebera hamwe ibibazo bihari n'imbagamizi zihari. Ubwo rero iyi nama yari ifite umwihariko kuko twari turangije icyiciro cy'igenamigambi ry'imyaka 5. Ubu ngubu tukaba twakoraga isuzumabikorwa kugira ngo dukore n'igenamigambi rikurikiyeho ry'imyaka 5 2022-2027. Ni yari inama rero ikubiyemo ibintu byinshi, cyane cyane ko hari ibihe bibi byatubangamiye cyane, ibihe by'icyorezo cya coronavirus, aho za kiliziya zari zifunze n'ibikorwa byari byarahagaze bigahungabanya ibintu byinshi n'abakristu benshi. Akaba rero nuko noneho twagize na sinode, aho twashoboye kugera ku nzego z'abakristu, kugera hasi kugira ngo twumve ibitekerezo byabo nk'uko sinode bidusaba, kugira ngo dushobore kugendera hamwe badusangiza ibyiza babona, ibibazo n'ibibabangamira ndetse n'icyakorwa. Bikaba rero byaraduhaye n'umwanya mwiza wo gutegura igenamigambi ryiza muri iyi myaka 5 iri imbere. Imyaka 5 nayo ikubiyemo gahunda zikomeye nyinshi, haba ku rwego rwa Kiliziya ku isi, haba no ku rwego rwa Kiliziya muri arkidiyosezi ya Kigali. Umwaka wa 2025 uzaba ari umwaka wa yubire y'imyaka 2025 na 2025 y'ubukristu ku isi, ikanahura n'imyaka 125 kuva ivanjiri yagera mu Rwanda. Ni yubire y'impurirane ikomeye, kandi yubire aba ari igihe cyo kwakira inema y'Imana n'impuhwe zayo, ndetse tukaba twaranabifashijwemo n'umwaka w'impuhwe kwitegura neza. Ikindi nuko ku rwego rwa Arkidiyosezi ya Kigali 2026 tuzaba twizihiza yubire y'imyaka 50 diyosezi imaze ishinzwe. Ibyo rero byose ni gahunda zikomeye z'amateka muri iri genamigambi twari tumaze iminsi dukora, kaba mu rwego rwa za uturere kenyu na busho za zone pastorale, nk'uko mu matsinda byagiye byigwa ibikorwa byazakorwa bari mu gukomeza kubinoza kugira ngo tuzagire igenamigambi ryuzuye dutangira kugenderaho uhereye kuri uyu mwaka. Covid yahungabanyije abantu n'ibintu, ubukungu yatweretse ko mu buzima bwacu hari imbaraga ziturenze Imana yonyine ishobora kudufashamo, kuko imbere ya cyorezo cya Covid nta mukungu, nta mukene, nta mutegetsi, nta munyacyubahiro, nta uciye bugufi. Twese icyorezo cyadukozeho. Uvuga rero ngo twaje kubona ko turi mu bwato bumwe, tugomba no gufatanya, tugafatana urunana
abakuru n'abato abakomeye n'abaciye bugufi kugira ngo tujye dushaka ibisubizo by'ubuzima bwacu noneho no kubona uruhare rw'Imana ikindi nuko mu gufunga za kiliziya no kuba amasakaramentu atarashoboraga gutangwa byahungabanyije abantu ariko binabatera inyota yo gukumbura ijambo ry'Imana n'amasakaramentu akaba rero harabayeho n'udushya abapadiri n'abakristo bakagerageza kureba uko barenga inzitizi z'icyorezo kugira ngo bashobore gukomeza gutanga ubutumwa bishobora kugera ku bakristo za misa kuri televiziyo kuri radio kuri Zoom no kuri no kumbuga byose bituma abantu bashobora gukomeza gukora ibishoboka nubwo hari inzitizi. Ni inama iteranye nyuma y'inama y'Episkopi Gatolika yateranye muri uku kwezi kwa cyenda. Maze umwe mu mwanzuro yagaragaje hari uko uyu mwaka w'icyenura bushyo uzaba umwaka wibanda ku burezi cyangwa se wahari uburezi. Ufite insanganyamatsiko igira iti umwana ushobotse kandi ushoboye. Byatumye tumubaza rero kuba muri Kiliziya ya Gatolika amashuri abana bigamo akomeje kugaragaza ubuhanga ndetse no gutsinda neza. Tumubaza ingamba zihari ndetse n'ibyo bakora kugira ngo ibi bizakomeze kuzamuka neza. Urumva iyo twigisha abana bagatsinda kandi burya nta nubwo ari ubumenyi gusa uretse ko binajyana ni n'ubumuntu indangagaciro z'ubumuntu indangagaciro zifasha umuntu kuba umuntu w'ingirakamaro w'inyangamugayo w'umwizerwa uba igisubizo aho kuba ikibazo muri societe ngo rero ba icya mbere nuko batureberaho icya kabiri nuko uko tugenda tubona ubushobozi tugenda dushyira abarezi abasaseridoti n'abiyeguriye Imana kunganira uburezi mu mashuri. Mu kiganiro twagiranye kandi yageze icyo atubwira ku itangazamakuru ryigenga cyane cyane rikoresha amashusho rishaka gutambutsa misa ku buryo buhoraho. Maze asubiza agira ati ni ibintu tugiye kwigaho bigomba kwigwa neza kandi bigahabwa umurongo. Iyo haje ibintu bishya biba bikeneye guhabwa umurongo ubwo rero tuzabinoza dutanga umurongo itumanaho iyo rije muri liturujiya biba bisaba ko rifasha abakristu atari kuba ahubwo byabangamira cyangwa se byatanga ubutumwa butari bwo ku gikorwa kiba kirimo cya liturujiya. Ni ibintu rero bisaba kumva liturujiya no kumenya cyane cyane ibihe by'ingenzi n'ubutumwa bw'ingenzi n'ikiba kigamijwe muri liturujiya. Bivuga ngo bisaba abantu nk'abo guhabwa umurongo ndetse n'amahugurwa. Kubanza gushyiraho gutanga umurongo kuko natwe muyogeza mu itumanaho turakiyubaka no gutanga umurongo rero kumenya ngo muri liturujiya hakorwa iki ikingiki nicyo itangazamakuru nibwo buryo ryakora hanyuma rero ubwo nabo abaje babisabira uruhushya ntabwo umuntu aza ngo afate amashusho uko abishaka bagahabwa nayo mahugurwa. Iyi nama y'imisitatu yari iteraniye muri Centre Saint Paul ihuje abapadiri bo muri Arkidiyosezi ya Kigali. Ni inama ngarukamwaka isanzwe yigirwamo akenshi ibiganiro bitandukanye bijyanye n'imikorere myiza ndetse n'ibintu n'ibindi byatuma iryogeza butumwa rigenda neza. Nibishaka Jean Baptiste, Pacis TV. Au fur la mesure que le temps passe, le progrès a toujours besoin d'un rang de lancement. Une onde numérique a pour objectif de répandre un bon message. Un message de paix dans toutes les nations. À partir de Pacis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Pacis TV.